ku mugoroba w'uyu munsi kwizigira ikipe ya APR Football Club ubwo tuvuye muri basketball ifite umukino wa gicuti uza gukinirwa Kigali Pele Stadium ku isaha y'isa 9 z'umugoroba. Umukino uza kubahuza n'ikipe ya Mathare United yo mu gihugu cya Kenya. N'umukino ikipe ya APR igiye gukina, ariko mbere na mbere nabonye bamaze gutanga itangazo muri groupe zihuriramo abanyamakuru bahita babamenyesha bagira bati mwaramutse neza. Uyu munsi ikipe yacu ya APR ifitanye umukino n'ikipe ya Mathare United. Kuri uyu mukino kamera kubafata video ntabwo zemewe uretse abafotora gusa. Murakoze cyane. Ni nako byanagenze mu karere ka Rubavu ku mukino w'Uruka kubahuza n'ikipe ya Etincelle. Taleb ashaka umwanya wo kwitegereza neza ekipe ye. Ntago ari ugushaka umwanya wo kwitegereza ekipe ye. Ahubwo ni urwego rwo kugira ngo pressure iri around ya ekipe igabanuke. Ngo nimufata video wenda match ntivemo resulta nziza, mutangire muzihererekanye ku mbuga nkoranyambaga, mutangire gutrollinga ekipe, mutangire kwica intege, nibyo badashaka. Ngo ati wenda muzasigare mubivuga mu magambo muri narration y'ibintu mwabonye, ariko nta mashusho mufite yo guheraho kugira ngo mujye gutrollinga. Ngira ngo nicyo atarimo arashaka. Ariko icy'ingenzi ikipe APR Football Club ifitanye match na Mathare United. Banagaragaje ko abantu bari bujye muri VIP na VVIP aribo bari bwishyura amafaranga, ariko bajya muri regular ndetse na general bakaza kwinjira ubuntu kuri Kigali Pele Stadium. Mathare United ni ikipe yo mu gihugu cya Kenya, iri mu Rwanda, izakina n'imikino itandukanye n'amakipe atandukanye, harimo na Kiyovu Sport ndetse na Rayon Sport iravugwa gukina na Mathare United. Ni ikipe ishyiramo umunyarwanda Blaise, bamaze gusinyisha ejo bundi Nishimwe Blaise, umusore wa muhungu wa Mateso wakeneye muri Rayon Sport na za AS Kigali n'ahandi. Ikipe ya APR Football Club nyuma yuko igize intangiriro mbi cyane za Sekafa zikayica intege, zikazamura umwuka utari mwiza hagati y'abakunzi ba APR ndetse na ekipe muri rusange, bakurikijeho kwitwara neza muri Sekafa, batsinda match yabo ya Vipers, batsinda match yabo ya Garde Républicaine, bahita bajya mu mikino ya gishuti. Imikino ya gishuti ntabwo barayikoramo ikosa. Batsinze ikipe ya Gasogi 2-0, batsinda Etincelle ibitego 2-1. Nibyo bagize intangiriro zitari nziza cyane za pre-season yabo, ntabwo yatangiye neza, ariko twavuga ko barimo baragenda bafatisha ritme gake gake. Nyuma yo gukina na Gasogi United, nyuma yo gukina na Etincelle, ubu twavuga noneho ko babonye indi international noneho friendly yo kureba ikipe noneho iturutse hanze y'u Rwanda, nabwo kugira ngo Taleb akomeze gutegura ikipe ye. Arategura ikipe ye, ntekereza ko Super Coupe APR kwandika ko itazayitabira. Hari uburyo bishobora kugira impact iri negative, nubwo nyine biri mu burenganzira bwabo no mu bushake bwabo. Ntabwo njya mu mpamvu banditse, ibyo ni uburenganzira bwabo, no kutanyurwa n'uburyo format yahindutse ni uburenganzira bwabo. Ni nayo mpamvu federasiyo ivuga ati tuzabasubiza, tuzigiye gufata umwanya tubyigeho tubasubize. Ariko ngira ngo barimo barategura pre-season. Icyo navugaga bishobora kubarangazamo gake nuko barimo barategura pre-season batekereza Champions League, ariko kandi na Super Coupe ihari. Ngo cyo nimo ndavuga bagakwiriye kubitegura byombi, kuko ntibararuling out icyo bazaganira na federation. Ko federation ntawuzi icyo bazaganira. Ariko ntekereza ariko ishobora kuba federation izagenda ikabwira ati noneho turemera ko turi abanyamakosa, ariko reka nkubwize ukuri nka APR tuzi nimba koko nibyo n'uburenganzira bw'umuntu n'uburenganzira bw'umuntu guharanira uburenganzira bwe. Ariko nka APR tuzi, sinekereza ko bahagarara imbere y'abakinnyi bakababwira ngo hoya ngo twege twafashe umwanzuro uko twandika.
tutaranabona igisubizo ngo mu byo mutegura ntimutegure Super Coupe ntekereza ko bari kwitegura according abakinnyi ntabwo bari landlocked rega ibivugwa barabibona ibyandikwa barabibona ariko aho rero niho haza imbaraga z'ubuyobozi n'umutoza no kuvuga ngo rero ikintu gihari none impamvu zanyu ziteshejwe agaciro no kuvuga ngo bizabigomba kwigwaho impamvu zanyu reka wenda kuri iki kintu ishingiro mu buryo ntabyo nzi kuko banditse ntabyo nzi ntago ndabona ibaruwa y'ibyo urebye reka nkubwire aro twigeze no kubigaruka ngaha ndabyuka nayo nakoranye na Ruvuyanga twakoranye na Axel ari nabwo wari wanayipostinze kuri social media tukibona amakuru ko nubwi leta ritarasohoka na mugenzi wacu Ruvuyanga natubwiye ko igitegerejwe ari uko Sekafa irangira hagasohoka ibaruwa ngira ngo na Rigani twari kumwe mu by'ukuri twagarutse ku bintu byinshi umuntu atari bugaruke ko tumaze iminsi tubigarukaho APR ntibanye neza na federation ndabyuka tujya no mu kiganiro n'itangazamakuru na federation n'abanyamakuru ntibanye neza na federation nk'uko bivuga ku buryo na mbere yuko ntitugaruka kuri ya kesi ya Shema ariko hari ibiganiro byagombaga guhuza Shema n'abantu bo muri APR kugira ngo barebe isi kibazo kirihe President wa federation akicarana na APR niyumvikanye na Ferwafa ku itangwa ry'igikombe APR ibihembo byiganje muri Irari buryo byari byaganiriwe mbere Irari yari kuba ari umushyitsi nk'umutumirwa igikombe n'ibyari ngombwa ibihembo n'ibyari ngombwa ngira ngo mwabonye na SG wa federation ari buryo ashyira umucyo kuri iki kintu avuga ko nta kibazo bafitanye na club ya APR ntibyagakwiye ari nayo mpamvu kwizigira ikiganiro duheruka kuwa mbere yavuze ati hari abagabo ntihapfa abandi niba koko nubwo twe batabitubwira kuko buriya ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi nubwo twe batabitubwira ariko bicare izo lanje zabo babisotinge APR reka nge mvuga ikintu kimwe kuri iyi Super Coupe ari naho naganaga kuri iyi myiteguro arakano garutse amasegonda 10 naganiriye n'abantu muri Rwanda Premier League ndababwira nti ikibazo cy'ibikombe bibiri cyangwa kimwe bitangwa muri champion mwakiganiriyeho n'abanyamuryango ahatari hari clear habe clear ubabwira isezo urakoze cyane batikire naganiriye no Rwanda Premier League ndababwira nti ibibazo byavutse APR yatangiye kwikoma n'abakunzi bayo n'abayiba hafi yuko itarimo iraba treated fairly itarimo irafatwa neza uko bikwiye bituruka ku gikombe cya shampiyona cyabo cyiswe national aho ariko yari ifite ukuri aho ngaho rwose aho ngera nkavugane nayo nanjye APR na kinyigonda ariko kugira kiriya cya Hilali yararenganye rwose yari ifite ukuri rwose na Hilali yiswe champion ko mubona byateje ikibazo n'ubu kigikururuka hari icyo muteganya kubikoraho hari icyo mwaganiriyeho n'abanyamuryango igisubizo bampaye baravuze ngo dukora inama y'inteko rusange y'abanyamuryango tukaganira kuri agenda twabahaye haba hari umunyamuryango ufite ikibazo agasaba ko hari ingingo yakwigwaho ati kugeza iyi saha uko igikombe cyatanzwe umwaka ushize ni nako bikiri uranyumva bavuga bati niba APR ifite concern ikaba yumva itaranyuzwe nuko imwe izajya yitwa national champions indi kitwa champion urumva mu gihe cyatwawe n'ikipe yo hanze izandike igaragaza izo concern ziganirwaho n'abanyamuryango bose mu gihe bataraganira urimo nabyumva bivaho inyuma mu gikari bize ku meza biganiro turabifata nka speculation amakuru avuga yuko se turabifata ko shampiyona igisozwa umuyobozi wa board chairman wa board Haji Yusuf tuganira tubwiye ko bari gutegura kuzagira iyo nteko rusange isanzwe mbere yuko batangira umwaka w'imikino barayitega yego yarabitubwiye barabiteganya se ko mbona ukwezi kwa munani kuri babanje guhura n'umufatanyabikorwa cyangwa twakwita inteko rusange yabo ya mbere kwari uguhura n'umufatanyabikorwa Beka muri Serena Hotel byarabaye ariko ntago barakora iyo nama y'inteko rusange yo kwiga ibizaranga umwaka kuko rega harimo byinshi
hari Al Hilal yakinishije abakinyi benshi bamwe barava Sudani bakamanuka muri make hari byinshi kandi zira kipe zirahari no mwango rero ikintu gihari niba hari nakwemezaga byandi twavugaga byanda 21 yego nabyo nibirafatirwa umwanzuro abakinyi bari munsi ya 21 batatu bagomba kujya kuri Fedema Rwanda Premier League ifite uko bivuga Ferwa barabivuga mu buryo butandukanye unazi ko nabyo Tarebo yabicomplain aza nebe ikiganiro cye Tarebo yaravuze ngo hano ntago ari mwirerero ugangura na Ruvanga hari ibyo batemeranyaho Tarebo yarabivuze ariko nushaka kureba ishusho ya APR muri iki gihe uhita ubona ibyo Tarebo ari gutangaza APR ifite frustration igaragara rwose igihe cyose umutunze mikro mubaza ngo Etincelle mwayitsinze ahita ashoka mu bindi bintu rwose so no kuvuga rero icyo kintu aricyo n'ubundi kugira ngo tujye kuganira n'ibya Super Coupe nuko hakeneye kwicara kw'abanyamuryango 18 na Al Hilal na El Merreikh zirimo bakazibwira nagari abanyamuryango wa federation bakunda ndavuga Rwanda Premier League amakipe 18 ntabwo barimo ntabwo barimo Rwanda Premier League nabwo bayikina n'abashyitsi okay amakipe 16 bakashyiraho amabwiriza bakazimenyesha nge ndifuza ko umuntu waraye iwawe mujya mukorana inama na madamu Naroro mumuzanamo ahubwo se aho baba bagezemo bavuga muti ko para ahantu mbonye akamiliyoni tukagura amakaro cyangwa tube ibyo ni ibya famiye tukaguremo akanyama ubwo waba yakarabye ari umuntu wavuye kwa mushiki wawe mukuru harihuye umwana wa mushiki wawe nawe mumushyira mu kiganiro cya famiye so icyo gihari kumvisha uburyo ziriya kipe nyine n'abashyitsi niba ari amakipe 16 nibicare babanze baho umurongo iki kintu basohore itangazo riri clear bavuge ngo turemererwa ngo amakipe yaje ari abashyitsi azajya twara honorary trophy ikipe yabaye ya mbere mu Rwanda izajya twara championa ihabwe na miliyoni 80 z'igikombe bibe clear itangazo risohoke izi frustration zigende zigabanuka erega buriya Al Hilal ijya guhabwa igikombe habura nk'isaha imwe Inyamirambo ngo igitware nundi Rwanda Premier League yasohoye itangazo ivuga ko ari honorary ngiye kugira ngo nkwereke kuko ni ibintu ntabyumva kandi byakomeje kuzenguruka bibaye byiza kiriya gikombe bahereza Hilal cyangwa El Merreikh mu yabaye ya mbere bagikuraho bakagikuraho burundu mbikongera impamvu ari byo Super Coupe arizo yegeze ubonamo Super Coupe ihuza Ferwafa itangazo ivuga ko uza amakipe ane yabaye ya mbere sibyo cyane ubwo turacyakeneye izi nitujya no mu gikombe cy'amahorerega niko bizagenda Super Coupe mfite version ndi bugaruko yihariye ya APR icyo ntemeranya mu biri bicenzi n'icyo numva ifiteho ukuri ariko for this particular case mbere ko dusubira muri no season rwose politically Hilal Merreikh ni equipe zaje mu Rwanda zigomba gufashwa zigomba guhabwa byose muri wa mutaka muri ya umbrella y'ubuvandimwe bw'abanyafrika birenze ibyo tubona mu mupira biranaza bikanagwa neza muri politike y'igihugu cyacu u Rwanda ni igihugu kizi neza ingaruka mbi z'ibibazo by'ubuhunzi n'ibindi bibazo abanyasudani bari gucamo bijyanye n'intambara ziri iwabo byatubayeho u Rwanda rurabizi kuba rwaha abantu aho kuba rukabitaho nta gisa nacyo ni n'ubuvandimwe nabivuze bw'abanyafrika yewe u Rwanda ruranabyumva niyo ugiye no mu mirongo migari y'igihugu cyacu sinshaka kujyamo cyane bizamo ariko mu bigaragara gufata ibintu by'politike tukabyenterpreta mu buryo nanone buri sportif icyo kintu mu Rwanda dukunze gukora ayo makosa fata ikintu kiri politiko umuntu akajya kucyenterpreta mu buryo buri technical akacyenterpreta nabi ibyo bintu birano muri zindi domaine bakubwiye ikintu wumva ikindi bakubwiye iki ugakora icyo batakubwiye kuyafata neza ntabwo bisobanuye kuza gukandamiza hasanzwe kuyakandamiza gute ntabwo bivuga ko wari abakinnyi b'abanyamahanga bose kuri Al Hilal na El Merreikh zigize avantage iri superieur ku makipe yo mu rugo nurangiza ngo uvuge ngo uzaye igikombe that's not fair APR complaining igihumbi ku ijana ari ifite ukuri zihe gukina
iby'igikombe nta zizatwara icyo muri Sudani ntizasoje zikajya muri Sudani gushaka igikombe Hilal ikagitwara bakanayicyaka kubera ngo ibiki by'amakosa yabayemo bakagitanga nuri kubibona nifite igikombe yagiye gusorezamo isugo turapiki none se champion y'u Rwanda at the same time na champion wa Sudani rwose aho APR itukuri nizikine igikombe zivemo nikibikwereka reba muri Super Coupe ku Federation nayo na Rwanda Premier League nabo bicanga bararangije bati champion rerere Hilal n'ibiki bajya gukora Super Coupe ngo enyengo ngo zitwaye neza muri champion wa APR ngo rero ngo polisi ngo cyo none ko kandi mwongeye mukazikuramo kandi mwarazaye igikombe amwe muri icanga urumva ni mureke guteza ibibazo kuri aka kantu izo nambara muzigabanye kuri aka baripanga barahita bakubwira ngo nifirwa barazamo ikintu cy'ibiganiro nicyo nge navugaga urumva ngiye ikintu namaze ikintu nabonye ntabwo ari ferwafa niyo nyiri umupira ferwafa niyo nyiri umupira ntabwo Rwanda Premier League ikorera anda ya ferwafa ku mategeko n'agashami ka ferwafa regulator kuko Rwanda Premier League ntifite amategeko yo mupira w'amaguru cyane wana Premier League ikoresha amategeko ya FA cyane niko bimeze mu Rwanda reka mbabwize ukuri ibi bintu bigarutsemo kubera turi kuvuga Super Coupe ariko gihe ikintu mbona football ni fair play abantu bose n'abagabo n'abagore barimo mbere yuko tangiriye umwaka w'imikino utaha dore ni tariki enye z'ukwezi kwa 9 bicare baganire uwakoze ikosa bikorwe kandi atari ibya nyirarureshwa bikorwa abantu bakanda babazaho umuntu atishimye ahagaragaze bitume n'abandi batanga ibitekerezo ku bihari abanyamuryango bajya mu nteko rusange kuko bagiye gufata ibahasha oya rwose abo sinzi ikizakorwa muri ibi bintu byamaze kuba binini akenewe abantu bagenda batanga ibitekerezo bakubitaha babaza kuko kuri iki kintu urigane yavugaga akantu ari bwongereho impamvu aya ma equipe ari uburyo tugomba kubyumva bigakorwa mu buryo bitagiraho bibangamiye Ruth nanone ntuzabwire equipe ya Hilal ngo ari nyabanyasudani abanaba kandi bakubwira ko mu buryo bakina bari gushaka platform yo gutegura equipe en general kwitegura ko ariyo bashaka kuzashyiramo oya ngo yemererwe gukinisha batanu b'abanyamahanga oya byo ikintu ngiye mbyumva kugira ngo bigendane icyo cy'igikombe y'abanyasudani riga ukuntu bimeze aho wabugiye kubangama apari y'iki kipe iri gutegura yego none wowe kugira ngo bitagira ibyo bivanga niko kuri kuko nujya kwishyiraho icyo kintu cy'amabwiriza abanyamahanga se bakoresha nibangaye bo ngabo bategura equipe par rapport y'imikino erega banza wumva ikintu nushake bari nyabanyasudani erega at the end of the day nabo sabanyarwanda nabo nabanyamahanga muri context y'ibyo turi kuvuga ntacyo bidufashe kuko twakoze abanyarwanda kugira ngo turere abana bacu bazamuka wazanye n'ingingo ya under 21 for me icyo mbona mu buryo bworoshye buri fair ni muzireke zikeneye kuri condition zakinagamo abanyamahanga zishaka nta kibazo nejo bamwe bamanuka abandi banadiyo competition dukomeze tuyaki ariko uzibwira uti rwose ikintu kijya uko mutazahabwa amafaranga ni nako mutazahabwa kugikombe kandi nicyo basaba rega nabyo basaba bafite icyo bazajya gusoreza muri Mauritania niko byagenze barakinnye uva muri Mauritania niko byagenze barakinnye baritaye icyo baba bashaka ni competition basanga level yabo ya competition nta kibafasha niyo mpamvu nyuma yo byanze Tanzania cyangwa se babona no mu Rwanda byakunda baraje kandi bahabonera ibyo bifuzaga niyo mpamvu ari puru kwaguma nta kibazo bafite icyo natekereza ko cyumvikana ariko nko kuri Super Coupe rero rigo gatujyanagamo yego haraho APR nemeranya nayo hari naho nemeranya nayo hari ibyo ari ifite uburenganzira hari n'ibyo itari ifite uburenganzira APR iravuga iti itegeko twakiniyeho umwaka ushize rivuga ko Super Coupe ikinwa n'amakipe abiri ariko iryo tegeko nyine ryakoreshejwe umwaka ushize ryashyizweho nta kipe yahamagawe n'imwe nta kipe yabonye email iyitumira mu kwemeza ko Super Coupe ikinwa n'amakipe abiri nta kipe yahamagawe kugira ngo ayo mategeko n'amabwiriza ajyeho mu igihe cyose Super Coupe imaze ikinwa mu Rwanda nta kipe yahamagaye ngo yicazwe bimaze kubajyamo abantu bakamenyera ko ari uko bikorwa nabyumva kiremwa muntu kiba used
natwe tuzi ko dukora saa 3 saa 6 ariko mbere twakoraga saa 3 saa 5 wongera isaha imwe ari wagiye kubura nyuma za radio ngo cyongeyeho isaha biri muri competence ze kugena uko ibiganiro bikorwa ako buriya mukanya ashaka kukudevia akakubwira tujye gusoma amakuru ukavuga uti kucyo utabanje kubimenyesha menya ntekereza ko ari uza kugeza ahantu uvuga ifite ukuri yabireke wamaza ngo kucyo wanjyanye mu makuru ahubwo datuma nterekayo amakuru honyine abe ntabwo ati nawe wasavinga ikiganiro cy'ubuhinzi cyangwa ugiye kuri RC Rusizi datuma nigire hoye rigoga ngo abaza ngo iki ubaza nde ntabyo ubaza mu bushishozi bwe arabireba ati kora akazi binini bikureba urabaza iki se kowe wawe gukora akazi urabaza ariko afite no kuguhamagara muri office akavuga ati Rugaju bitewe n'ubushobozi mbona muri Faransa niba ngo ari ngo abone what abone foi by'umutima mwiza abishaka yumva ari ngombwa mu bushishozi wenda kugira ngo utanungunika ariko nabwo nungunitse ntacyo bihindura nibi aperi gukora ariko nubunika mu by'ukuri super coupe federation mwarabatoye nk'abantu babahagararira mwese nk'abanyamuryango ibyemezo biri technique ku nyungu z'umupira bemererwa gufata ijambo rya nyuma ku nyungu z'umupira nta muntu n'umwe bagishije inama witwa umunyamuryango niyo mpamvu mwabatoye niyo mpamvu mwese ibintu byose mudahora mutonze kuri federation buri munsi ko ntabwo hahora inama za buri munsi niyo mpamvu nyine bitwa abanyamuryango bicara bagatora abakozi bakora ko kazi harimo n'abatekinisi ubuyobozi bubereye abaturage niba mubizeye bakicara mu bushishozi bwabo nabonye hari icyo abantu ari kuvuga ngo nta hantu super coupe ikinwa n'amakipe ane icyo ni ikinyoma bibaho muri Espagne mu Butaliyani biraba byo turabizi ntabwo dukeneye kujya muri iyo deba abantu bakwenforma birahari dore icyo sinemera ko APR ifite uburenganzira bavuga ngo yari abiri ngo ubwo muyagizane ngo baye case oya ntabwo ari cyo ibyo byaba ari gushaka kuvuga ngo kantu kose federation igiye gukora igomba kubona approval y'abanyamuryango kandi sibyo kuko mu nyungu z'umupira hari ibintu uha abanyamuryango nka biriya byo kuvuga ngo abakinnyi bakine ari batatu biriya ni mu nyungu z'umupira icyo gihe federation iri impose kavuga ngo turagenda gutya yabibamenyesha mbere ni byiza kugira ngo mubyitegure rwose ndemeranya nabyo ntabwo ari byiza nanone gutora abantu ibintu yabamenyesha mbere mukabimenya ibyo ndabyemera ariko nka gutya bije wenda ari ibintu bihutiweho igikomeye si ukwandika ibaruwa wikuramo icyo ushobora gukora ahubwo ni ukubabwira uti twari dufite izi plan muratuderanje muri preparation yacu twari dusanzwe tugendera kuri ibi cya kintu mwigeze kuvuga ahari abagabo hatagapfuye abandi mugashaka common ground mukabiganira bitabaye baruwa ligue nkuko umuvandimwe Jarika yita bitabaye inyandiko za apa na pare ibintu byo gusubizanya vraiment it's a disgrace ku mupira uri kubakwa leta iri gushyiramo imbaraga aya mafaranga muri kubona za beka zishyiramo habaye igihe kinini cyo gutaka kugira ngo leta yumve ko ari ngombwa ishyire mu kuboko kwayo amafaranga ya beka ushaka kuvuga ngo ni bank ariko haba harimo imbaraga z'igihugu zabwiye ngo go there invest there ntabwo ari ibyo rwose icya kabiri rero nemera ko APR yari ifite ukuri super coupe yabonye umufatanyabikorwa sibyo wari usanzwe uzi ko ari match imwe ushingiye kuko byagenze mu myaka yashize none rero banakujyanye ni Rubavu ukinaho demi-finale icyo mbona cyari gushoboka cyane iyo nareyo n'izindi zose ziriya zindi zose zatumye zari kuvuga kandi zari kuba zifite ijambo ryumvikana mu buryo bwa preparation budget wise twateganyije match imwe cyane kuko twari tumenyereye match imwe ibera i Kigali mu biduhaye haburi gihe gito ntabwo dufite ubwo bushobozi kandi mwabonye umufatanyabikorwa ni murebe kuba umufatanyabikorwa niba mwakuraho miliyoni 20 mukaduha tukitegura kugira Rubavu transport gucumbika n'ibindi ntabwo bitworoye nitwateguye match ebyiri murebe uko mubigenza federation nayo ikareba muri kagahisho kayo igakuramo miliyoni 80 APR veni Reyo veni Polisi veni Kiyovu veni kavuga iti ngaho nimwitegure
ikindi burya namenye bemerewe no kuvuga atari ko mufatanyabikorwa wa Super Coupe yabahaye angahe kabati yaduhaye miliyoni 100 muzazigabanya gute hasigare ayanyu ya logistique n'ibindi mu bikorwa mukora ariko natwe tumenye ko n'igihembo cyacu mushobora burya no kukigaya mukakigayira ariko nyine mukubaza kabati atari ku kigihembo cyari wenda miliyoni 20 ko mwabonye umufatanyabikorwa ko ari twebwe bakteri ko muzi ukuntu umupira ugoye mwongeye kukigaro kuri 20 gute dufite umufatanyabikorwa mwakakigize nka miliyoni 40 aho mukicara mukaganira iyo biza kuba ari ishu y'amafaranga n'imyiteguro yuko bibagoye kuri match yahoze ari imwe zikaba zibaye ebyiri nibyo ariko ntiwabwira federation ngo ntabwo tuzakina kubera yuko twari tumenyereye ikipe imwe Diafo zibaye ebyiri ni ukuvuga ngo amategeko n'amabwiriza niho ari kubigena kandi ntabwo biri mu ruhande rwawe sinzi ko nabivuga nyiri competition ni federation umunyamuryango ariko utaruta abandi bari bo bose kimwe nuko ndi wese yazi urabona ukuntu APR abayambere kabiri kubisha kuriya ishaka Majadirian ni nako n'ikipe yabaye iya 15 itaramanutse 14 itaramanutse nayo ya ubwo yakaregeferwa bivuga ati hari competition azitabira rwose nibere wa 10 jurisprudence ariko nubwo nabaye wa 10 ira competition mwashyizeho ya Super Coupe y'amakipe ni sinyemera uko ikipe yabaye 10 itarekrama nubwo itazari kintu uyu mwaka kuko n'umunyamuryango ni nako nawe wabaye wa mbere nubwo ugiye kurikina utarekrama uzima abanyamuryango kuri federation yego nabafatanya bikorwa ariko bagomba kumenya limite zabo ni naho kugongana kuva buri ese rugaretse nka gusubiza abantu h'abanyamuryango buri amakuru namenye ku ikipe ya Rayon Sport nayo yagombaga kurekrama ariko barebye mood ihara abafana ukuntu bameze uburyo babakeneyemo amafaranga kuko ari muri bimwe byanatumye bategura match yo ku cyumweru Rayon Sport ikabyihorera oroshyucya mbikubwira ukuntu byari Rayon Sport muri office y'umuntu ngwabize gato rwose muri office y'umuntu witwa Irambo bari bamubwiye bati mutangire mu compose ibaruwa technically igomba koherezwa federation yo yabivugiraga ko bizabangamira precision yayo urimo urayibona ko nayo yari ifite ikibazo ariko n'ubushobozi bukazamo n'ubushobozi yo ishaka kongeramo niyo ngingo y'ubushobozi ivuga ati twebwe twateguye match ebyiri hari ingi bazakina ngo ari nini bari gutegura nyuma yayo izo match ebyiri twateguye turateganya gukuramo miliyoni byibura 100 zirenga kandi muzi ko nahandi dukura mu mafana muri match tusa n'ibindi nk'ibyo none mu kizo match ebyiri tutari twarabipanze birasa naho biri bitudestabiliza mu buryo bw'amafaranga ese hari icyo mwateguye muzadufasha mu buryo bwo kugira ngo twitegure uko bikwiye ibyo biramakinga sense barangije Rayon Sport yari iri muri Sekafa yigirira Karonda kagwa muri finale yumva APR iratangira miritegura kwandika namenye amakuru ko APR ashakaga no kubyohereza umwe mu bayobozi bayo arabata mutavangira irushanwa ry'umukuru w'igihugu musome ikirere muretse yo baruwa muyigumana ubundi match za demi-finale zikirangira nubwo bagombaga kuyohereza ibigumyaho ariko mu by'ukuri ari nacyo nyine mbona dukwiye gutangira kubona mu ndorerwamo ikwiye niba dushaka ko umupira hari aho ugera ko umunyamuryango yakwandika si ikibazo kuko nanone ubuyobozi bukorera abanyamuryango ntabwo ubuyobozi buri hariya ari nk'abantu navuga ngo ni abantu bahangana n'abanyamuryango ntabwo ari yego kudictatinga gusa icyo nge nanenze mu ibaru ya APR ni ugutanga conclusion birasa nabi ibamenyesheje iyo biza kuvuga ngo turasaba ibiganiro tuganire kuri iyi Super Coupe iyi ngengabihe ya Super Coupe mwasohoye nitwari tuyimenyereye dufite ingingo twifuza kubagezaho nk'abayobozi ba federation tuziganireho twe nk'abanyamuryango
cyangwa se njye nk'umunyamuryango mfite ingingo 1 2 or 3 numva narezinga zitanyuze cyangwa se nekereza ko n'abandi wenda batanditse ariko nabo zitabanyuze, muduhe audience tuze tuganire tubone common ground, tubona aho duhurira, sibyo? None yo kwizigira nubwo najya ngo federation ngo APR ngo yashyizeho agatuza ngo ihindura ibintu cyangwa se ngo iri mu kwa APR n'ibindi, niyo byari kuba ikabihindura da bigasubira ku makipe abiri cyangwa se bakagira uko bumvikana akaguma ari amakipe ane, bikaba byavuye mu kiganiro kuruta uko byavuye mu kuba ikipe yatanze ibaruwa ivuga ngo nudakora iki ntabwo bigenda nabyo. Yego n'uburenganzira bwa APR mu byumve neza, APR yemerewe kudakina competition even na Premier League, APR ishatse yayikura. Arya ni rya Rayon Sport bayinaze ritegeka APR gukina competition. Rayon Sport yigeze kwigira ibyo ngibyo barayikora. Ku ngoma yandi harya bagiye kujya mu Bugesera. Jean Fidel na Ntuze na retired wari president of federation. Jean Fidel nyine. Oya ndavuga retired Sekamana. Sayoboraga federation. Bititwa ko Rayon Sport yiteye hejuru rwose, bititwa ko APR idafite uburenganzira bwo kuvuga ngo ntanogewe nibi sinemerewe kubyitabirira, byemerewe 100%. yavuga ati rwose njye ntago binejeje, ntago nemera amategeko n'amabwiriza mbyikuye, ariko global picture tubirebera impamvu nabivuga gutyo Rugajo abantu babyumve. Amakipe azitabira Super Coupe aratumirwa, bahabwa invitation, ibaruwa ibatumira mwarayibonye, ngo ibaruwa yandikirwa aba president wa equipe baravuga ngo dutumiye ikipe yawe kuza gukina Super Coupe. ngo rero ikipe yatumiwe ishobora kwemera kwitabira ubutumire cyangwa ntiyemere kubwitabira. Ako buri hari akandi kantu kajemo. Yego. Abanyamuryango banungunitsemo mugani wa Rugaju bati kuki haje umuterankunga bagahita bajumpinga bakajya gufatane batabanje kutubwira. Njye mbibona uvuga ngo ikintu gihari tubyumve neza. Njye nkunda kuvugisha ukuri, ubyumva neza akabyumva neza cyangwa ubifata uko abishaka akabifata uko abishaka, ariko ni ukuri kwanye, ni opinion yanjye. Ukuri gwari ni ukuwe umuterankunga waje muri federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Hano mama yongera akanati mu bumenyi buke mfite hari nigiye kwibeshya bishoboka. Asiga ko karuma. Nagasigaye niko nari gusorera. Ni igitekerezo cyanjye kidakuraho icyundi, kidafite n'imbaraga kurusha. Gishobora kuba gifite wenda n'ubumenyi buke. Rukajara kurahije. Uko byomeza. Yego. Byo mubwiye nanjye umuterankunga waje yazanye amafaranga muri federation. Azanye amafaranga niwe watumye federation yongera umubare w'amakipe akina Super Coupe. Kuko niwe nyirushanwa, ariko niwe nyirushanwa kuko umuterankunga arashaka visibility. Visibility rero ntabwo ari kuri match imwe. Akeneye kugaragara cyane bingana na value y'amafaranga yatanze. Sibyo? Kuko igiciro ni price, icyuguze ni value. Nuvuga ngo value y'amafaranga watanze nuko wagaragaye bihagije. Uwo n'umuterankunga bita Bralirwa. Yego. Niwe watumye federation yibwira ati amafaranga uri muranya kagera kuri miliyoni 500 mu marushanwa yawe hakinwa kamace kamwe ntago bingana. Nico nanjye nkura. The price is not equal to the value. Sibyo? Igiciro ntikingana n'ibyo uri bumwe. Yego. Ongera amakipe. Federation iri committinga yego. Impamvu federation y'ikomitinze niyo regulator umupira. Nishinzwe kureba mu nyungu z'abanyamuryango. Ntabwo ari kubaza ngo aya mafaranga ngo tuyafate. Oya. Abanyamuryango bangenda bafite ni club z'umupira w'amaguru. Icyo turimo turakomitinga bazakina umupira w'amaguru. Kandi no mu nyungu z'abimwe baganira buri munsi. Baze akandi ga challenge kugira ngo abantu babyumve neza. Murabona rero no Ferwafa igifatanya na Cheno. Y'umunsi w'ubutwari. Igikombe cy'ubutwari. Rimo mu kwa kabiri, sibyo? Yego. Uzi ko ishatse yagira amakipe abiri. Uzi ko ishatse yagira amakipe 8 cyane. Uzi ko ishatse yabigira ikavuga ati mubanze mukina mu buryo bw'intara. Uzi ko ishatse kuba amafaranga arimo. Uzi ko ishatse yafata ikipe Comadre yafata cya kabiri zaza. Sinzi uko nabivuga. Yemerewe. Urabona kuri igikombe cy'amahoro igikora ikavuga ngo bihere no mu ciciro cya kabiri. Uzi ko mu bindi bihugu hari ahantu bahera mu bamateri nk'umwe mu Bwongereza muri FA bahereye hasi. Muri League Cup bahereye muri Zanani League. N'abantu batagize. Yego. Nuhango
icyo bita amategeko n'amabwiriza. Sinzi niba mujya mubona ako kantu nko ku bicuruzwa bimwe na bimwe. Sirtu muzayibona nko mu bintu by'amakompetisiyo ngo amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Nukuvuga ngo hari ikintu ikipe zo mu Rwanda zitajya zisoma kandi cy'ingenzi cyane. Kivuga ngo ese amategeko n'amabwiriza yashyizeho federasiyo ayemerera ibiki ayambura ibiki. Nuko bimeze. Iyo muze federasiyo abo banyamuryango ntago yabaho batariho. Niyo confusion ibera baba ngo nitwe Ferwafa kuko nitwe tuyishyira ndabyemerera 100%. Ariko banza ubyumve neza. Kuba dushobora kwicara muri kuba dushobora kwicara muri timu yitwa urubuga rw'imikino ngena Nepo na Rigoga nundi. Wenda let's say umuyobozi wacu akavuga ati mwitoremo umuyobozi. Tugatora Kwizigira ngo atuyobore. Ntabwo bivuga ko Kwizigira kuba ari twe twamutoye najya gupanga timetable nzamubwira ngo wibuke ko nagutoye nge ntabwo wampanga kwa. Ntabwo ari ibyo. Ntabwo ari ibyo. Nango hari izindi mbaraga tuba tumuhaye kukugira ibyemezo runaka adakeneye kudukonsulita afata umwanzuro. Ibyo rero mujyane muri amategeko ya federasiyo. Federasiyo nishyiraho amategeko n'amabwiriza agenga irushanwa yishingikirije mwumve neza. Iranabisobanura yishingikirije IFAB amategeko ya arbitrage kwisi yishingikirije FIFA yishingikirije amategeko ya CAF. Banza mve noneho n'ikindi kintu hari naho CAF yemerera na FIFA bijyanye natwe iwacu imbere mu gihugu ibyo dushaka gushyira mu mupira w'iwacu gufata realite zijyanye n'ibyo bashaka gushyira imbere iwacu guteza imbere bakabishyiramo urugero ibi batagira na muri champions zimwe na zimwe by'abana batatu twebwe turabigira ibyo Ferwafa bishyira mu nyungu z'umupira. Rero sometimes borohere Ferwafa nayo igira naho narimo ndajya ariko haraho ntemeranya namwe gato gusa reka ntemeranya namwe reka dutumike ibitekerezo byacu sivanye n'ibiranarangiye. Reka turakomeza rwose turakomeza mu yindi saha dufite China Electric nabo bafate baduha ibitekerezo byabo tubidebate ni nabyo ariko nabyo twasabaga aya makipe na Ferwafa nabyo bicaye bakabidebata nkuko turi kubidebata baganiro ubundi ibi bintu byose bizingiye ku biganiro. Yego